Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukomeza gukurikirana Venice Made in Rwanda TV. Uyu munsi noneho mbazaniye aka video ka modele nziza cyane k'umukobwa mwiza cyane wiyerekana yerekana Made in Rwanda itandukanye. Uyu munsi ngiye kubibereka rwose mwirebere nange mu minota muke cyane. Ngiye kubereka umukobwa mwiza cyane wambaye ikanzu nziza modele igezweho irimo n'imodele zikunzwe cyane agaragara yambaye ikanzu kandi yiyerekana. Murebe ukuntu ikanzu ikoze, murebe ukuntu imubereye. Mubwire ngo nawe waba ukeneye gukoresha ushobora kubahamagara kuri nimero yanjye cyangwa hari ubundi busobanuro ubundi ushaka. Nimero yanjye ni 0783492041. Iyi nimero iri kuri WhatsApp, ushobora kunyandikira mpita ngusubiza nta kibazo, abantu bose ndabasubiza. Mubwira ngo dukora ibintu byiza cyane kandi bitandukanye. Hera kuri ino kanzu rero yirebe, ni imwe mu mavidewo ngenda mbere ku munsi ku wundi. Amakanzu meza agiye agezweho, imyenda myiza agiye igezweho kandi itandukanye. Umunsi ngiye kubereka ino kanzu, ni ikanzu nziza cyane nk'uko muyibona. Ifite amamoderi atandukanye, urabona ku ijosi hasi irataratse. Nimba uri umukobwa cyangwa se uri umumama, uko byamera kose hari ko nawe urimo urayibona ino kanzu, urayibona ko ari ikanzu idasanzwe. Ngiye kuzajya mbibereka rero atari no ku mafoto gusa, mbibashyiriraho amavidewo kandi meza cyane atandukanye, ku buryo nange muzaba mubyibonera mukabona ati bya bintu tubona ku mafoto noneho twatangiye kubyibonera ku mavidewo ukuntu bimeze. Apana kubereka ifoto gusa, murebe imbere gusa mutareba inyuma. Noneho nzambereka hose murebe, urebe unayambaye, waba uri kugenda, waba uko waba umeze kose, ku buryo nawe wabona ko uramutse uyikoresheje uko yaba imeze ukareba n'ukuntu yabikubereye. Rero ni ikanzu nziza nk'uko mubibona, ikoze mu gitenge, ifite moderi hasi irataratse, ikase mu buryo nk'ubwa biye ku bantu b'abatayire baze kudoda, muhita mubyumva vuba. Urabona inyuma ni harehare, imbere ni hagufiya, irasumbana niyo moderi yayo. Urabona kuriya arimo arizunguriza yataratse, mbega nyine umuyaga ugenda uyigurutsa. Sasa nabigusobanurira ubwo ngubwo. Twagera kuri moderi yo ku ijosi hejuru, nabwo igiye ifite udushumi twinshi cyane tureture tuzengurutse ku ijosi. Iyi ni imwe muri moderi nziza zigezweho zikunzwe, ushobora kuyishyira ku maribaya. Akenshi nkunda kuyibereka iri ku maribaya cyane, none uno munsi nayibazaniye iri ku ikanzu. Uyu mukobwa rero azajya abereka moderi nyinshi zigezweho z'abakobwa nziza kandi zikunzwe cyane zitandukanye. Uyu munsi mbere tsingiye ubutaha nzabereka n'igindi, imwe ku zindi ngende zose nzibereka muzirebe ukuntu zikoze. N'akandi kamodere kari kuri no kanzu nari nakubwiye, dore inyuma ifite umushumi, umushumi upfundikiye inyuma. Ni ukuvuga ngo yose mwayibonye ukuntu ikoze. Mubwira ngo wakoze kunkurikirana kuri Venice Made in Rwanda TV. Nimba utarakora subscribe uyikore, izindi videwo ziracyaza imwe ku yindi. Kandi nimba wakoze videwo yanjye umbwire n'igitekerezo hasi kuri na like. Murakoze, ndabakunda, nawe ubutaha.